nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi. Uyu munsi rero ntago usanzwe kuko ngiye kubabwira ikintu ushobora gukora iyo umukobwa akubwiye yuko atagukunda kandi wamaje kubimubwira kenshi gashoboka. Waba wicaye aho ngaho wibaza uti ese friend zone isobanuye iki? Ni kenshi ubonera ijambo rica hirya no hino. Ndashaka kugira ngo ndigusobanurire neza rivuga yuko ushobora kuba uri inshuti n'umuntu runaka, umukobwa cyangwa se umusore mwaba muri inshuti magara, ariko wowe musore ukaba ufite amarangamutima kano kanya, you know, rukuruzi yatangiye kuza, utangiye kumwishimira, ukaba noneho wageze kuri ya ntera yuko ubimumenyesha yuko mu by'ukuri ubwo bucuti bwanyu bwavaho noneho mugakundana, noneho wabimugezaho umukobwa akaguhakanira akakubwira yuko mu by'ukuri ibintu ntago bimurimo cyangwa se uburyo bimuzaniye mu by'ukuri siko yabitekerezagaho. Yes, uyu munsi rero mu by'ukuri icyo kintu tugiye kwibandaho. Uyu munsi rero ndagira ngo ubwire ikintu ukwiye gukora kandi gishobora kugufasha cyane ejo cyangwa se ejo bundi mu by'ukuri uyu mukobwa ashobora kukugarukira. Iba video yose irangize kuko iryo banga ndaza kuri guha video irimo irarangira. Ikintu cya mbere hano urimo urabona ni uko uyu mukobwa mu gihe wamwegere wabimubwiye yuko umwishimiye, urabona yuko atari kubyakira nk'uko wabishakaga, sibyo? Ntabwo mu by'ukuri ibintu bimurimo. Ucuti wanjye hano rero nakubaza ni niba ubwiye umuntu yuko umukunda mu by'ukuri uzi uburyo byakuvunye, uzi iminsi ubimaranye, uzi uburyo mu by'ukuri bifite akamaro kuri wowe, umukobwa agatinyuka akakubwira ati ntago bimurimo, ntago yumva yuko mwakundana ahubwo mwakwigumira muri abacuti basanzwe. Ikibazo nakubaza kano kanya ni iki ngiki? Kubera iki ushobora guta umwanya wawe w'ubusa kandi ubona yuko mu by'ukuri ibintu bitari muri uwo mukobwa? Niba yabikwibyiriye ubwe yuko mu by'ukuri bitamurimo, nta mpamvu yo kugira ngo ute energy eforo wirukanka kuri uyu mukobwa kandi yaguhakaniye. Ikindi kintu ahangaha, niba uzi neza yuko mu by'ukuri hari ibintu ushobora kuba wakoraga kugira ngo ufatishe uyu mukobwa, uzi neza yuko akenshi aba bikeneye mu buzima bwa buri munsi. Urugero, niba wamufashaga, mushobora kuba muri mu ishuri, you know, uri umuntu w'umuhanga cyane, uramwegera ukamusobanura buri kintu cyose, ariko muri ubwo buryo wamufashagamo ni uko nawe wari ufite target uzi yuko nzabanza mugire inshuti, musaba urukundo, you know, ubundi ndebe yuko ibi bintu nkora, uburyo mufasha ejo cyangwa ejo bundi bishobora kumviramo, you know, resulta nziza cyane. So kuri ubu ngubu mu by'ukuri ugomba guhita uhagarika iyo myifatire yose ushobora kuba wamwiyerekagamo kugira ngo ubashe kubona resulta nziza cyane. Birashoboka yuko ashobora guhinduka abonye yuko uhise ukata totalema ibintu byose wamufashagamo. Ushobora kuba ari utugifti wamuhaga, ushobora kuba ari amafaranga, ushobora kuba yaguhamagara kugira ngo umuhe lift. Birashoboka yuko hari utuntu twinshi cyane wakoraga wowe nyine ubabizi n'umutima wawe, uyu mukobwa yarazi neza yuko mu by'ukuri nta wundi muntu ushobora kuri kumukorera nk'uko ubikora. Ibyo bintu byose rero kuko yakumva icyo gisubizo, uhite ubihagarika kano kanya kugira ngo mu by'ukuri turebe yuko hari impinduka ishobora kuboneka. Yes, so ikindi kintu ahangaha cya gatatu ugomba gukora kandi cyagufasha cyane ntekereza, ni uko ugomba gufata indi ntera mu buzima bwawe. Yes, gufata iyindi ntera bishatse kuvuga gute? Ni uko ugomba gufungura imiryango, opportunite ni nyinshi cyane ziri aho hanze. Si ukuvuga yuko uyu mukobwa niba mu by'ukuri akunaniye, niba akubwiye yuko bidashoboka, ntabwo aribyo biragenda bigufunga amaso wumve yuko nta wundi mukobwa ushobora kubona hanze hariya. So bivuze yuko mu gihe wafunze imiryango yose kuri uwo mukobwa,
urahita ufata iyindi ntera mu buzima bwawe. Ikintu gusa ugomba kwiha muri kano kanya ni ukugomba kwivana muri iyo situation kugira ngo ubashe kubona yuko watera iyindi ntambwe ituma mu by'ukuri ureba ibindi bintu byiza cyane biri imbere yawe. Inama hano nyamukuru nakubwira ni uko mu gihe wigaragaje muri ibi bintu byose mu by'ukuri mu gihe umuhaye uwo mwanya w'uko yakweretse ko ibintu bitamurimo ukamwihorera ukigendera ukamwereka yuko ubuzima bushobora gukomeza nubwo bwose atari mu buzima bwawe. Yes, uyu mukobwa azicara atekereze mu by'ukuri abone yuko hari ikintu ari kubura muri we. Iyo moment mwagiranye muri makeya niba kano kanya atari kuyibona nk'uko abyifuza azakoresha tous les moyens possibles, sinabikwizeza ijana ku ijana, ariko mu gihe witwararitse ijana ku ijana ibi bintu byose nkweretse bimuha umwanya wo kugutekerezaho ndetse no kugira ngo akwiyegereze bitewe n'uburyo wa mwigaragarijeho. Yes, so nibyo bintu muri makeya nari mbafitiye bitatu byagufasha mu gutuma ucururutsa umutima wawe mu by'ukuri, kandi bikongera bikanagufasha gutuma uyu mukobwa afungura amaso akabona yuko wari umuntu uri très important cyane mu buzima bwawe, bigatuma yongera akakugarukira. Mu by'ukuri ntabwo nashatse kugira ngo mbabwire yuko ibi bizakora bizagenda gutya na gutya, ariko iyi nama nzi neza yuko ishobora kugufasha cyane muri kano kanya niba urimo uraca mu buzima nk'ubwo ngubwo umukobwa ari kukwereka yuko mu by'ukuri ibintu bitamurimo. Yes, nukurikize izi nama nguhaye hari impinduka nyinshi uraza kubona kuri wowe. Yeah, niba ukunze iyi video mu by'ukuri ntiwibagirwe kuma thumbs up, ikindi usharinge n'inshuti zawe kugira ngo zifashe uwundi muntu ushobora kuba uri muri situation nk'iyo ngiyo, yumva yuko yiyanze, yumva yuko adashobora kwinjira mu rundi rukundo kubera yuko hari umuntu ushobora kuba atari kumuha urukundo nk'uko abyifuza. Uzanjye guha opportunite umuntu ukuganye mu by'ukuri akwereka yuko agufitiye urukundo. Wibuke yuko hari abandi bakobwa bandi bari aho ngaho iruhande bashobora kuba mu by'ukuri bakwishimye, ariko amaso yawe akaba yaragifunzwe bitewe n'uyu muntu mu by'ukuri warangije kwishyira mu mutwe. Ariko kuri we niba kwereka ko ibintu bitamurimo, uyu niwo mwanya wawe wo gutuma ujya imbere kugira ngo ubone abandi bantu. Uyu niwo mwanya wo kugira ngo uhereze abandi bantu opportunite yuko bakwereka yuko urukundo nyakuri mu by'ukuri rutakuvuna rutakuraza amajoro rubaho, kandi bakabikwereka nk'uko ubyifuza. Yes, naho utaha rero Imana ibakomezaho muri hose. Ciao ciao, bye bye.